intara y'uburengerazuba imbona nkubone kuri uyu wa gatanu tariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi umwaka tuzaba turi kumwe na guverineri w'intara y'uburengerazuba Munyentwari Alphonse kuva ku isaha saa moya kugera ku isaha saa mbiri z'umugoroba ku wa gatandatu tariki ya 18 z'ukwezi kwa karindwi tuzaba turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero Ndayambaje Godfroy kuva ku isaha saa kumi kugera ku isaha saa kumi n'imwe z'umugoroba kuri uyu munsi kandi ku wa gatandatu kuva ku isaha saa kumi n'imwe kugera ku isaha saa kumi n'ebyiri z'umugoroba tuzaganira n'umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Mukandayisenga Antoinette kuva ku isaha saa kumi n'ebyiri kugera ku isaha saa moya z'umugoroba tuzaganira n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu Bwana Habyarimana Gilbert naho ku cyumweru tariki ya 19 z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka ndabasuje mwese mwahisemo kwishyura BTN kuri uyu mugoroba byukanye ko ikiganiro shusho y'akarere kuri iyi nshuro ikiganiro shusho y'akarere twerekeje mu karere ka Rubavu ni mu ntara y'uburengerazuba muri iyi minsi ugiye kuba mu ntara y'uburengerazuba aho BTN TV izaganira n'abayobozi batandukanye b'uturere tugeze intara y'uburengerazuba ni ukuvuga ko tuzaganira n'abayobozi bageze kuri batandatu kuko akarere ka Rusizi kugeza kuri ubu baracyari muri gahunda ya guma mu rugo ariko tuzaganira n'abandi bayobozi by'umwihariko kandi tuzaganira n'umuyobozi w'intara y'uburengerazuba ku bijyanye n'intara aho tuganira ku bintu bitandukanye kuri iyi nshuro turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu aho tugiye kuganira by'umwihariko ku mibereho y'umuturage wo mu karere ka Rubavu turebe iterambere muri rusange yaba ari iterambere mu bukungu iterambere ku baturage turebere hamwe ibibazo abaturage bafite kugeza kuri ubu ngubu ndetse n'ingamba zihari mu kubikemura kuri iyi nshuro rero nk'uko nari maze kubivuga turaganira n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu ni Habyarimana Gilbert uhaye ikaze mu kiganiro cyacu murakoze muratangira mwibwira abadukurikiye n'ubwo wenda nabavuze ariko bakeneye no kumva ijwi ryanyu murakoze nitwa Habyarimana Gilbert nkaba ndi umuyobozi w'akarere ka Rubavu akarere kamwe mu turere turindwi tugize intara y'uburengerazuba murakoze cyane meya muraza kunyemerera mu kiganiro turaganira nk'uko nari mbivuze ku iterambere ry'umuturage imibereho myiza y'umuturage ariko munyemerere duhere ku cyorezo cya covid 19 dore ko ni icyorezo cyugarije isi ndetse no mu rwanda cyarahageze ndetse no mu karere ka Rubavu tugenda tubona imibare n'ubwo ikiri mikeya rwose ibintu twavuga ko hari ingamba ziri gufatwa ariko turareba kuri ubu iki cyorezo mugeze he muhangana nacyo murakoze mu by'ukuri iki cyorezo nk'uko mubizi cyateye isi yose muri rusange ndetse no mu rwanda by'umwihariko mu karere kacu rero naho ntabwo cyahasize duhanganye nacyo mu kugikumira mu gukora ku buryo kitinjira mu baturage hirya no hino ingamba rero n'amabwiriza yashyizweho n'inzego nkuru z'igihugu ndetse n'inzego z'ubuzima mu bufatanye n'abaturage n'inzego zose dukomeje kugerageza kuyubahiriza aho yaba ari yandi y'ibanze tuvuga y'ibanze yaba ari agapfukamunwa aho umuntu agiye hose gukaraba inshuro nyinshi guhana intera ndetse tugeze no naho tugomba gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bwo kwishyurana ayo mabwiriza y'ibanze n'ayandi ashamikiyeho tugeze kure tuyashyira mu bikorwa abaturage barayazi ndetse n'uburyo bwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa nabwo burahari kandi turabashimira yuko n'ubundi bagerageza kuyubahiriza ariko nanone n'abatayubahiriza birumvikana nabo bagomba kugira uburyo babikurikiranwaho bagahwiturwa bakagirwa inama kugira ngo dukomeze dukumire tukiri ku bijyanye n'icyorezo cya covid 19 abatuye mu karere ka Rubavu
nomwe mu baturage bo mu gihugu cy'u Rwanda bakunze gukora ibijyanye n'ubucuruzi mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kugeza kuri ubu imipaka irafunze, ese kugeza kuri ubu ngubu abatuye muri aka gace babayeho gute? Bajyaga bakora ubwo bucuruzi muri icyo gihugu bari gufashwa iki? Ya nibyo, kubera iki cyorezo imipaka yarafunzwe, hasigara mu by'ukuri ubu bwikorezi bw'amakamyo manini cyane cyane kandi y'ibiribwa. Umubare munini rero w'abaturage bacu n'ubundi bafite uburyo bahahiranaga n'abaturanyi, abavandimwe baturanyi ba Congo, n'ubundi muri uko gukoresha ubwikorezi bwambukiranya imipaka hari uburyo twakomeje gukorana nabo hakurya mu byiciro byihariye, aho abaturage bagiye bishyira hamwe bagashyiraho uburyo bwo kohereza ibicuruzwa hakurya. Icyo ni igice kimwe, ni ukuvuga ngo ubwo bucuruzi twagiye tubafasha gukorera hamwe no guhuza imbaraga kugira ngo nibura iby'ibanze hakurya bakeneye bikomeze bigende, kuko natwe hano abaturage basize imbaraga nyinshi mu gukora nubwo turi mu cyorezo, ariko ntibahagaze gukora cyane cyane abahinzi n'aborozi. Bivuze ko ibikorwa byabo n'ubundi twagiye twaganiriye n'inzego zo muri iki gihugu cy'abaturanyi kugira ngo nanone tujye tugira uburyo tubyohereza. Birumvikana bose ntabwo babakoraga ubwo bucuruzi bwambukiranya imipaka, hari abasigaye bamwe bagiye mu masoko dufite hano, abandi twagiye tubafasha kwinjira mu mirimo itandukanye, mu mishinga mishya twagiye tubona hano mu karere ka Rubavu. Ariko turabizi ko hakiri igice kinini turi gushakira n'ubundi buryo cyabona aho gicururiza mu masoko dufite n'ayandi mashya turi guhanga. Hari n'ikindi kibazo birumvikana, kuma mu rugo icyorezo cyabakozeho, hari ibyo turimo tunateganya kugira ngo turebe ba bandi n'ubundi bari babeshejweho n'ubwo bucuruzi kugira ngo turebe uburyo bafashwa, begera ibigo by'imari babone babe bakubona igishoro binyuze mu mashyirahamwe n'amatsinda yabo, nanone turi kubafasha gukoreramo. Ibindi byo n'ubundi ni ingaruka muri rusange, ariko ibikorwa birakomeje kandi bikomeje turi kubahiriza amabwiriza. N'ubundi niyo tugomba gukora cyane, tubwirizwa gukora cyane kugira ngo nyine tutazaheranwa n'iki cyorezo, kuko tugomba kubana nacyo, ariko nanone tugashyira imbaraga cyane mu kubahiriza aya mabwiriza kuko bishoboka, birashoboka ko dushobora kuyubahiriza twarangiza tukanakora cyane tugakomeza ubuzima, ntihagire ikigwa hasi yaba ari mu bukungu, mu mibereho myiza ndetse no mu miyoborere myiza dusangana. Reka ngushimire cyane ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19, numva ko hari ingamba zafashwe, ariko reka twinjire by'umwihariko ku karere ka Rubavu turebe iterambere ry'umuturage, iterambere ry'akarere turebe imibereho myiza y'umuturage. Mbere yuko twinjira kuri ibyo ngibyo, reka turebe ishusho y'akarere ka Rubavu muri rusange. Se akarere ka Rubavu ni akarere kameze gute? Kagizwe n'ibiki? Mirenge bimeze gute? Murakoze. Akarere ka Rubavu ni akarere kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburengerazuba, ni akarere gahana umupaka n'umujyi wa Goma. Imirenge itanu yose twavuga ko ikora ku gihugu cy'abaturanyi cya Congo. Ni akarere n'ubundi gafite imirenge 12, kakagira utugari 8, kakagira kandi imidugudu 525. Ibyo by'abaturage bakora mu by'ukuri ni bishingiye n'ubundi kuri za nkingi eshatu z'ingenzi tugenderaho, ni mu bukungu no mu mibereho myiza yumvikana, ariko n'imiyoborere myiza. Ariko by'umwihariko iyo tugiye mu bukungu,
na karere karangwa n'ubuhinzi buteye imbere ubuhinzi bugamije isoko agribusiness aho n'ubundi abaturage bahabahingira isoko barahinga bakaba bazi ko baragurisha kuri ya masoko n'ubundi dusanzwe dufite ndetse n'iryambura indayambukiranye umupaka ariko ni na karere nanone tuvuga ko na karere k'ubucuruzi n'ubukerarugendo dufite ubucuruzi buteye imbere bushingiye ku buryo kameze ni ukuvuga ngo ni akarere gashobora gufasha ubuhahirane bw'utundi turere dutandatu dusigaye twa intara y'Iburengerazuba ariko ni n'akarere n'ubundi ka mbere gahahirana n'igihugu cy'abaturanyi cya Congo aho n'ubundi ku mupaka hanyura hagati mbere y'iki cyorezo hanyuraga hagati y'ibihumbi 50,000 n'ibihumbi 60,000 ku munsi abo bantu bose babaga bari mu bikorwa bitandukanye by'ubucuruzi tukagiramo n'amasoko menshi ariko by'umwihariko ni n'akarere k'ubukerarugendo dufite amazi meza dufite umucanga mwiza dufite rero amahoteli ari kuri ayo mazi ari kuri uwo mucanga ariko dufite n'amahoteli areba neza mu mahanga nakwita mu gihugu cy'abaturanyi ariko tukagira n'imisozi myiza by'umwihariko tukagira umusozi wa Rubavu tukagira umusozi wa Muhungwe ngira ngo nibutse ko umusozi wa Muhungwe buriya ni wo musozi muremure dufite hano mu Rwanda nawe uteye amatsiko yawo ariko noneho tukagira n'ibirunga ibyo byose rero iyo bihuje bibyara akarere k'ubukerarugendo gafite ubwiza butangaje ni n'akarere rero nanone k'imyidagaduro murabizi ku bijyanye n'umupira rwose umupira w'amaguru imikino itandukanye akarere ka Rubavu n'ubundi kari imbere kazi imbere wareba mu bahanzi naho akarere ka Rubavu ntikasigaye n'ubundi yaba ari ibitaramo bihabera ariko yaba ari n'abahanzi ba hano nabo bakomeje mu by'ukuri kugaragaza uruhare rwabo mu iterambere ry'akarere tukavuga tuti rero ni akarere mu by'ukuri buri wese yakwishimira kugenda no gutura ubu rero noneho ni n'akarere gafite ibikorwa remezo bifasha yaba ari abagatuye yaba ari abakagenda mu rwego rwo kugira ngo dushimishe abo bose tubakire neza tubahe serivisi bakeneye izo ari zo zose ariko urugendo birumvikana rurakomeje kugira ngo dukomeze twubake umujyi ubereye abawutuye ubereye n'abawugenda bose yaba ari abanyarwanda n'abanyamahanga turajya ku bijyanye n'ibikorwa remezo tubwiye ko akarere ka Rubavu ni akarere k'ubukerarugendo natwe turabibona umunsi ku munsi ese ibi ngibi umuturage abyungukiramo gute ibi ngibi rero mu by'ukuri nk'ubukerarugendo ni ikintu gikomeye ku muturage ikintu gikomeye ku muturage mu bukerarugendo mbere na mbere twavuga ko bizamura iterambere ry'imirimo ni ukuvuga ngo imirimo mishya yahanzwe iriyongera y'abantu benshi barimo batugana ibyo rero bikaba bivuze ngo urubyiruko rwacu kubona imirimo mu bihita byoroha icya kabiri ku muturage iyo abanyamahanga barimo bagenda muri uyu mujyi n'ubundi iyo baje barara mu mahoteli barya ibya hano yaba ari ibyahinzwe n'abaturage b'akarere ka Rubavu yaba ari ibyo bakora yaba ari mu bukorikori mu bintu bitandukanye ni ukuvuga ngo abantu bagenderera akarere ka Rubavu n'ubundi ibyo baba bakeneye ni ibikorwa n'abaturage b'akarere ka Rubavu bikaba bivuze ngo n'ubundi twinjiza amafaranga umuturage yinjiza amafaranga aturutse kuri ubwo bukerarugendo ikindi cya gatatu buriya ibyiza dufite ku muturage iyo abimenyekanishije aba yaguye isoko
nuko yaba ari mu buhinzi yaba ari mu bucuruzi mu bukorikori yewe naho mu bukerarugendo abaturage b'akarere ka Rubavu ibikorwa byabo uko kagendwa cyane ni nako bimenyekana bikagera hirya no hino bigatuma noneho abaturage babikora n'ubundi bakomeza kwinjiza biturutse kuri ubu bukerarugendo nubwo ngo ubukerarugendo bukorerwa ahangaha ku muturage bifite n'icyo nawe arabukora ubungira ngo nubwo turi muri iki cyorezo ubundi nk'ubu weekend yatangiye kari ubungubu haba hari yoshye ahangaha nibwo abantu bakagombye kuba bagenda basohoka nabo bareba bumva neza ibyiza by'umujyi wa Rubavu tukavuga tuti rero n'ubukerarugendo ndetse ni nacyo turi gushishikariza buri wese kugira ngo natwe tube abakiriya ba mbere tube abantu ba mbere bamenya kandi bakanumva neza ubwiza bw'u Rwanda ibyiza by'ubukerarugendo bwacu hano mu Rwanda ubu bukerarugendo bwo mu karere ka Rubavu ntibwaba bwitabirwa n'abaturutse mu mujyi wa Kigali cyangwa se abaturutse muri ibyo bihugu by'abaturanyi abatuye mu karere ka Rubavu bo mubona by'imeze rwose baritabira cyane yaba ari ku bukerarugendo bukorewe mu mazi abaturage bawugiramo uruhare yaba ari ubukerarugendo bushingiye kuri siporo abaturage b'akarere ka Rubavu nibo ba mbere babigiramo uruhare ndetse kuri ubwo bukerarugendo bwa siporo turashaka no kubushyiramo imbaraga nk'uko nabivuze ku byifuzo by'abaturage aho umusozi wa Rubavu ndetse n'uwa Muhungu bifuza kubyazwa umusaruro kugira ngo nabo bajye bawuzamuka yabaye bari muri siporo ariko banareba n'ibyiza by'akarere ka Rubavu tukavuga tuti rero ntabwo ari iby'abaturutse hanze y'akarere gusa ahubwo n'abaturage natwe ubukerarugendo twarabutangiye kandi tubigeze kure hano hagati gusa birumvikana ko tuba dukeneye n'abaturuka mu hirya no hino duhereye ku bukerarugendo kugira ngo abantu mudukurikiye menye neza ko twageze ku mazi kuko hari abantu bashobora kudukurikira kugira ngo ntabwo turi Rubavu koko ariko nk'uko mubyumvise umuyobozi w'akarere ka Rubavu abisobanuye turi mu karere ka Rubavu kandi ubukerarugendo bukomeje kuba ku isonga mu gufasha umuturage w'akarere ka Rubavu kugira iterambere ndetse n'akarere muri rusange reka rero twerekeze ku bijyanye n'imibereho myiza y'umuturage w'akarere ka Rubavu umuturage w'akarere ka Rubavu kuri ubu ngubu abayeho gute ya murakoze umuturage w'akarere ka Rubavu mu by'ukuri mu mibereho myiza akomeje kujya ku isonga kubera ko nk'uko nari mvuze iyo tuvuze ibikorwa remezo iyo tuvuze n'ubwo bukerarugendo nabwo buhita buza bukagira uruhare mu gutuma imibereho myiza y'umuturage irushaho gutera imbere no kumera neza ibyo rero ni iby'ibanze yaba ari no mu byo mvuyemo hari ibyo ntavuze nari nibagiwe byonyine n'ubukerarugendo bukorewe ku mupaka buriya dufite imipaka itari mike dufite imipaka itatu dufite umupaka munini tukagira umupaka muto puwaro tukagira umupaka wa kaburimbo ariko dufite n'icyambu kandi byose biduhuza n'igihugu cy'abaturanyi cya Congo ibyo byose ni ahantu ho gukorera ubukerarugendo mu mibereho myiza rero ibyo bikorwa remezo by'ibanze nk'uko nari maze kubivuga bituma tugira igipimo cyo hejuru aho nahita njya nanone ku kijyanye n'uburezi uburezi hano mu karere ka Rubavu mu by'ukuri bwateye imbere yaba ari mu buryo abana bitabira kwiga yaba ari noneho n'uburyo ibikorwa remezo bibafasha kwiga neza nabyo bihari buri mwaka tuba dufite ibyumba by'amashuri twubaka imirenge yose ifite amashuri rwose ahagije nta ngendo ndende bakora ndetse muri uyu mwaka wonyine dufitemo ibyumba by'amashuri 1356 ibyo ni bizatuma nta mwana
uzongera gukora urugendo rurerure ariko nta n'umwana uzongera kwiga abyigana n'abandi ibyo rero bikaba bizazamura mu by'ukuri imibereho myiza n'imyumvire y'abaturage iyo tugeze mu buzima serivisi z'ubuzima mu by'ukuri zigera ku baturage ku buryo bukomeye ibigo bito by'ubuzima poste de sante tumaze kubaka ibigo 26 ubu birimo bikora muri uyu mwaka turateganya n'ubundi kubaka ibindi 7 hakiyongeraho n'inzu y'ababyaza nayo iza guhindura imibereho myiza y'ababyeyi n'uburyo bafatwa ndetse n'ibitaro bya Gisenyi byaravuguruwe ariko by'umwihariko ubu tukaba dufite abajyanama b'ubuzima aho dufite 4 muri buri mudugudu bakora neza batanga serivisi z'ubuvuzi zibanze ku baturage ubu ni abaganga begerejwe abaturage mu by'ukuri kandi barafasha cyane ku buryo bukomeye hari ikindi rero tuvuga no kwita ku batishoboye muri gahunda zitandukanye yaba ari kubaha inkunga y'ingoboka yaba ari ukubashakira imirimo iciriritse abadafite imbaraga zihambaye binyuze muri gahunda za VUP zose ariko noneho no kubaha abashoboye kuba bakora babyaza umusaruro amafaranga bagahabwa inguzanyo ziciriritse hari ikindi gikomeye kijyanye nanone gikomeje gutezwa imbere ni isuku n'isukura dukomeje mu by'ukuri urugendo rwo kubaka akarere umujyi utoshye umujyi ukeye umujyi utekanye ibyo byose ni ibigenda bigakora ku buzima bwiza ku mibereho myiza y'umuturage yaba ari mu byo akora buri munsi ariko yaba ari no mu cyerekezo afite ajya akijyanisha n'iki gihugu tukavuga tuti rero mu by'ukuri tumaze kugera kuri byinshi mu mibereho myiza aho birumvikana ni byinshi dukeneye gukora cyane cyane twihuse kandi abaturage barabyumvise bamaze kubona aho bagana bamaze kumva kugira inyota yo kubaho neza no kuva mu cyo ari cyo cyose cyatuma batihuta mu guhindura imibereho yabo muri za serivisi zitandukanye zibafasha kwihuta ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage muri rusange usanga mu bice byo mu turere cyangwa se nko mu bice by'icyaro abaturage benshi batunzwe n'ubuhinzi ubworozi hano mu karere ka Rubavu twavuze ko benshi batunzwe wenda n'ubwo bukerarugendo mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi byo bihagaze gute murakoze n'ubundi turacyafite umubare munini w'abaturage batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi icyiza dushimira abaturage b'akarere ka Rubavu ni uko ubuhinzi n'ubworozi hano bukorwa kuri 99% bugamije isoko ni ukuvuga ngo ni agri business abikora azi ko ari kubikora yagomba kujyana ku isoko yaba ari iyo tugiye mu buhinzi rero nk'ubuhinzi bw'imboga ngira ngo mu gihugu dufite byinshi twavuga ndetse twavuga ko ari n'ikigega cy'imboga ku rwego rw'igihugu kubera iki kubera ko urebye yaba ari izo zigira bya kigali yaba ari izo twohereza hanze none ni imboga nyinshi ikindi cya kabiri buriya mu buhinzi twashyizemo n'imbaraga mu guhuza ubutaka no gukoresha neza inyongeramusaruro ku buryo byatumye umusaruro wiyongera ubu tugeze ku rwego rwo kureba uburyo hashyirwaho ikoranabuhanga rigenda rifasha mu gutunganya umusaruro aha twavuga nk'ubu
bw'uruganda ruto rufasha gutunganya umusaruro w'ibitunguru mu kubyumisha kugira ngo bibikwe neza bibikwe igihe kirekire. Dufite uruganda ruto rufasha gutunganya karoti no kuzi packaginga kuzishyira mu tuntu bituma zigera ku isoko neza. Tukagira n'uruganda buriya ruciriritse ruhindura za beterave mo imitobe ndetse na za divayi. Ibyo byose mu buhinzi mu by'ukuri biragaragaza ko tumaze gukora urugendo rukomeye dutera imbere. Gusa birumvikana dukeneye inganda zishobora gutuma noneho tubika n'uyu musaruro igihe kinini, kuko bigaragara ko iyo habaye ikibazo cy'isoko n'ubundi tuba dushobora kugira ikibazo cy'aho tuwushyira. Ni nayo mpamvu imbaraga nyinshi muri ibi bihe turi kuzishyira muri uru rwego rwo kureba uburyo twajya duhindura cyangwa se tukabika neza umusaruro. Ibindi ni amakusanyirizo y'umusaruro birumvikana hirya no hino, kugira ngo cyane cyane w'ibirayi, ibirayi tweza ibirayi byinshi ndetse n'ibitoki buriya tugira byinshi. Ariko mu bworozi tukagira ubworozi buteye imbere, aho umukamo utari muke tubohereza birumvikana mu ruganda rwa Mukamira Inyange, ariko n'ikindi gice tukacyohereza mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo, bikajyana n'ubundi n'umusaruro w'inyama, yaba bituruka ku nka cyangwa ku matungo magufi. Ibyo nabyo bigiye kureba usanga biri ku rwego rwo hejuru. Byose rero ni ibiteza umuturage imbere. Tukiri mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, gahunda yo guhuza ubutaka muri rusange, haje uburyo yaje bamwe mu baturage babanza kutayumva, ese nta mbogamizi mwahuye nazo kugeza kuri ubu ngubu abaturage bose bamaze kumva iyo gahunda yo guhuza ubutaka? Murakoze. Guhuza ubutaka, iyo tuvuze guhuza ubutaka mu by'ukuri aho bigorana ni abatarabyumva. Ubu twageze no ku rwego ahari imisozi ishobora gutwarwa n'isuri, abaturage nibo basigaye bisabira amaterasi y'indinganire kubera ko bazi akamaro kayo. Guhuza ubutaka rero bugashyirwaho ayo materase, abaturage bamenye icyo bivuze. Ikindi gikomeye, kubera ko bazi ko kubera ko bamaze kumenya ko bagomba guhingira isoko, guhuza ubutaka ubu ntabwo bikigoranye. Ahubwo ubu ngubu tugeze no ku rwego rwo kuvuga ngo bahinge bazi aho baraye bazagurisha ibyo barimo bahinga, kugira ngo twebe twizeye yuko nta kibazo bazagira. Nta kibazo rero tugira mu guhuza ubutaka, ahubwo ni urebye neza umusaruro wariyongereye kubera gukoresha neza inyongeramusaruro. Ugereranyije mbere y'uko muhuza ubutaka no kugeza kuri ubu bihagaze gutyo mu musaruro? Mu by'ukuri umusaruro kuri hegitari wariyongereye cyane, twavuga ko ushobora no kuba warikubye na gatatu. Ntabwo imibare yose yifite hano, ariko ugiye kureba mu birayi umusaruro kuri hegitari uri hejuru, ku mboga ho naho ni gutyo. Ku buryo dutekereza ko uko gukomeza gukoresha neza no kumva amabwiriza yagenga imikoreshereze y'inyongeramusaruro biraha imbaraga, byagiye biha imbaraga abaturage mu guhinga. Ni nayo mpamvu hano mu karere ka Rubavu nta hantu ushobora gusanga na A rimwe idahinze. Kandi ibihe byose tugira amahirwe, ikirere cyacu gihorana amafu, gihorana imvura. Ni ukuvuga ngo mu mwaka dushobora guhingamo gukoramo ibihembwe bitatu. Ibyo rero nabyo bikazamura imibereho myiza y'abaturage. Urumva ko mu buhinzi n'ubworozi akarere ka Rubavu abaturage bakomeje gutera imbere umunsi ku munsi, ariko uko iterambere riza mu buyobozi niko abaturage bifuza, n'ibyo bikorwa remezo
ibijyanye n'amazi n'umuriro mu karere ka Rubavu imirenge 12 abaturage bose babasha kubona amazi neza babasha kubona umuriro byo bihagaze ku kigero kingana gute murakoze muri ibyo bikorwa remezo nanone byibanze tuvuga ko ari byibanze ku mashanyarazi ho twateye imbere kandi turifuza kwihuta cyane kubera ko dufite ibyibanze iyo turebye mu mashanyarazi ubu ngubu tugeze kuri 69% kwijana ku ngo zifite amashanyarazi naha naho dusigaye tutari twagera twayageza amashanyarazi biri muri gahunda za plan zirahari iyo turebye ku bigo bya leta n'iby'abigenga bitanga serivisi aho tugeze ku kigero cyo hejuru ya 85% ubwo rero bivuze ngo ku mashanyarazi ho tugeze kure nta nubwo twifuza gutegereza 2024 ahubwo buri mwaka hari intego turi kwiha kugira ngo n'abataragerwaho n'ibyo bikorwa by'amashanyarazi babigereho ku mazi meza turacyafiteho ikibazo turacyafite amazi make mu by'ukuri twari dufite uruganda rwa Gihira rwa Rutanga metero kibi 2008 ahashize imyaka myinshi abaturage b'umujyi wa Rubavu rero bikubye nk'ishorenye bivuze ko ubushobozi uruganda rwari rufite ntabwo bikijyanye n'umubare w'abaturage batuye akarere ka Rubavu ariko ibyo twarabyumvise nabyo uruganda rwa kabiri duteganya ko ruratanga amazi n'ubundi muri ubu kwezi kwa cyenda hano imbere yacu ni nayo mpamvu hirya no hino ariko kubaka ibigega bishya n'imiyoboro mishya uruganda ruzatanga noneho ruzatuma tugera hano mu karere ka Rubavu tukagera kuri metero kibe 2023 ibyo bizatuma tugira amazi ahagije mu gice cy'umujyi ariko tutirengagije nanone igice cy'icyaro birumvikana mu mirenge cyane cyane y'ibirunga ubwo ndavuga Bugeshi Mudende za Busasamana aho naho tukaba tubafite umushinga turimo dukora ugomba kuzadufasha kuhageza amazi vuba ahagije ni umushinga n'ubundi uri gukorerwa inyigo neza kugira ngo tubone amazi ahagije muri iriya mirenge mu bindi bice naho twagiye tugerageza kuyagezayo ariko igihari ni uko naho dufite intego y'uko nta bindi bintu bikomeye dushobora kujyamo abaturage bacu batarabona amazi meza nicyo dusize imbere rero mu rugamba turiho tugomba gufatanya twese gusa ibirimo bikorwa bigomba gushyigikirwa ubwo ndavuga ngo urwo ruganda rushya rubi gukorwa imiyoboro mishya iri gukorwa n'ibigega bishya by'amazi biri kubakwa hirya no hino ndetse hari n'icyo nababwiye ku mashanyarazi hari inganda nshya twubatse hano uruganda rwa Keya Mirushya narwo rutanga umuriro ariko by'umwihariko hari uruganda rugiye gutanga amashanyarazi akomoka kuri gaze metani ni uruganda runini ni umushinga munini nawo watangiye uri hano mu murenge wa Nyamyumba abaturage kugeza kuri ubu badafite amazi bari gukoresha iki dore ko amazi ni ubuzima amazi turayanywa turayagurisha tuyakoresha ibikorwa bya ngombwa mu buzima bwacu aba bari bavoma bya bishanga twumva umunsi ku munsi kuri ubu babayeho bati bari gukoresha iki ya murakoze nubwo tuvuga ko tutayafite neza ni uko adahagije gusa twe nta n'ibishanga byinshi tugira buriya kubera igice cy'amakoro nubwo ngo nta bishanga byinshi tugira nubwo ngo aho tuvuga hakiri ikibazo n'ubundi haba hari amazi make abaturage bafite uburyo bagerageza kuyabona
twebwe tugashyira imbaraga mbere na mbere kuyamugeza hafi ikindi no kuyahageza ameze neza kandi mu buryo buhoraho ari menshi nubwo ngo mu buryo buhoraho icyo nicyo turi guhangana nacyo kugira ngo nibura tube twizeye yuko mu myaka n'imyaka umuturage w'akarere ka Rubavu afite amazi ahamuhagije afite amashanyarazi amuhagije twabonye ko hari byinshi akarere ka Rubavu kamaze kugeraho by'umwihariko abatuye muri akarere ka Rubavu bamaze kugeraho tugiye kureba noneho ku bijyanye n'ibikorwa remezo muri rusange kugeza kuri ubu ngubu ibijyanye n'imihanda ndetse n'ibindi bikorwa remezo byo bihagaze gute muri rusange mu magambo make ya murakoze mu bikorwa remezo turashima mu by'ukuri leta y'u Rwanda ku bimaze gukorwa dufite imihanda itari mike ya kaburimbo yaba ari ya hano mu mujyi rwagati kandi imihanda icaniwe neza ntushobora gutandukanya amanywa nijoro ibyo bikaba bishobora gutuma mu bihe bisanzwe atari by'iki gihe by'iki cyorezo ubundi business yarakomezaga ikageza mu gitondo dufite rero yindi mihanda turimo dukora ubu turifuza ko umuhanda wa Brasserie n'ubundi ugenda ukagera aho akarere ka Rubavu gahanira urubibi na Kabitsiro hepfo ku kiyaga cya Kivu noneho ariko tukanawuhuza n'umuhanda uturutse Rutsiro ibikorwa byaratangiye bigeze na kure ndetse umwe igice kimwe cyawo cyararangiye icyo cya Serena na Marine Brasserie ubu ni umuhanda nyabagendwa uri gushyirwaho amatara tukagira nanone umuhanda turimo dukora ugomba kuva Petite Barriere ukagera ku gasantere ka Buhuru mu murenge wa Rubavu aho naho ni mu rwego rwo kugira ngo umujyi ukomeze ukure ariko noneho umwaka utaha tuzaba dufite n'umuhanda ukomeye w'amakamyo uturuka mu Rugerero ugahura n'ubundi n'uyu nguyu turimo dukora ugera Buhuru kugira ngo dukemure cya kibazo cya za agisida zibera hano kuri uyu muteremuko mu by'ukuri tuvuga ngo imihanda ya kaburimbo turayifite kandi ikomeje gukorwa hirya no hino mu mirenge naho hakozwemo imihanda ndetse hari na gahunda yo gukomeza kuyikoramo kugira ngo tworoshye ubuhahirane ariko no guteza imbere icyo nakwita izi santere nini z'ubucuruzi zunganira umujyi wa Rubavu ibyo nabyo bikaba bikorwa umusaruro ukaba ugezwa ku isoko ku buryo bworoshye ariko ubu tukaba turi no guhanga iyindi kugira ngo akagari kagere ku kandi kagari umurenge abaturage bagire amahitamo menshi mu kubyaza amahirwe ibyo bikorwa remezo ikindi birumvikana iyo tuvuze ibikorwa remezo by'umwihariko by'imihanda icyo twabwira n'abaturage ni uko aho turi kubaka umuhanda wa kaburimbo hose duhita dushyiramo n'amatara kugira ngo nabyo dukomeze dushyireho ibyo abagana uyu mujyi n'abawutuye bakomeze banezerwe neza iyo tugiye mu bindi bikorwa remezo ntigeze kubivuga dufite ibikorwa remezo by'umupaka umupaka munini ni nk'ikibuga cy'indege n'umuto umeze neza ndetse ubu dufite umushinga wo kwagura ikibuga cy'indege kugira ngo nanone cyongere kizamurirwe urwego ubwo ni umushinga nawo abaturage bategereje tukagira umushinga wo kubaka icyambu cya Brasserie nacyo nawo waratangiye uretse ko hari n'ibyo nibagiwe ubundi mu mibereho myiza ariko nabyo tubyita ibikorwa remezo mu miturire buriya naho hari ibyo nakwita imidugudu y'icyitegererezo cyangwa ntangarugero
yubatswe yindi kabiri kubakwa dufite umudugudu w'abahimba mu murenge wa Nyundo meze neza twagira umudugudu ugezweho mu murenge wa Rugerero mu kagari ka Muhira aho naho hari ibikorwa remezo by'ibanze tukagira n'umudugudu nanone w'icyitegererezo mu murenge wa Mudende naho hariho yo iby'ibanze mu bindi mu bikorwa remezo birumbikana n'ubundi ni igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Rubavu ntacyo twavuga mu bikorwa remezo tutakivuze ni ikintu gikomeye tugeze kure gikorwa abaturage batanze ibitekerezo ndetse ubu twageze ku cyiciro nuko twahuye n'iki cyorezo kikakumira uburyo twari dufite imbaraga ariko ubundi twatugeze ku rwego rw'aho kimanuka kikagera muri buri kagari abaturage bakamenya ni ibiki biri mu mudugudu wabo biteganyijwemo bakamenya n'ibyo bagomba guharanira no gushyira muri gahunda y'ibikorwa by'iterambere muri gahunda y'ibikorwa by'iterambere rirambye ry'umudugudu wabo ry'akagari kabo ry'umurenge wabo kugira ngo dukomeze twihute ukiri ku gishushanyo mbonera hari aho abaturage bakunze kugaragaza ko batagira uruhare muri ibyo bikorwa by'icyo gishushanyo mbonera hano mu karere ka Rubavu ese mwamwegera abaturage bakatanga ibitekerezo uko bifuza ko akarere kabo kazaba kameze mu myaka iri imbere cyane rwose ngira ngo uretse no ku gishushanyo mbonera ni ukuvuga ngo tujya gukora gahunda y'iterambere y'imyaka itanu gahunda y'iterambere y'akarere mu myaka itanu ibyo ni ibitekerezo twavuye kuvanye ku baturage ndetse na gahunda ya buri mwaka niko bigenda kuri iki gishushanyo byonyine by'ibanze indoto z'abaturage nizo zashingiweho uko bashaka ahantu uko bahumva n'ibyo bifuza ko biba ahantu runaka ibyo bitekerezo ibyo byashingiweho barabitanga hirya no hino ndetse nyine nk'uko nari maze kubivuga bamaze kubitanga impuguke zagiye zarabyegeranyije ibyavuye muri we nibyo biri kugarurirwa abaturage nabwo atari ukuvuga ngo ni ibya nyuma ahubwo kugira ngo barebe ko ibitekerezo byabo batanze birimo ariko no kugira ngo noneho niba hari n'ikibagirane nyine nanone cyongerwemo ibyo bidufasha iki mu by'ukuri bizadufasha mu ishyirwa mu bikorwa ry'iki gishushanyo kuko ntabwo ari icy'umuyobozi runaka ahubwo igishushanyo mbonera n'icy'abaturage bagomba kwinjira mu iterambere ry'akarere kabo mu iterambere ry'igihugu cyabo mu buryo bumva bumva neza no mu cyerekezo nabo babona imbere yabo twavuze ku bijyanye n'ibikorwa remezo abaturage b'akarere ka Rubavu ibyo byose bimaze kugerwaho ni byinshi twabisobanuye barasabwa iki mu gusigasira ibyo byose bimaze kugeraho ya murakoze icyo basaba barabasabwa ni ugukomeza gusigasira ibyo tumaze kugeraho nicyo cya mbere dushingiye ku mutekano utagereranywa w'indashyikirwa dufite tugashingira ku mahame remezo y'imiyoborere myiza y'igihugu cyacu aho umuturage akomeje kuba ku isonga akagira uruhare mu bimukorerwa byose twifuza ko uruhare rw'abaturage n'ubundi dukomeza kurwubakiraho nibo mbaraga z'akarere nibo mbaraga z'igihugu ibitekerezo byabo ni nabyo bigomba gushyirwa muri za gahunda z'iterambere ndetse no mu mihigo y'akarere twavuga tuti rero umuco wo gukora cyane ni umuco wo gukora cyane indangagaciro yo gukunda umurimo niyo dukomeza kubashishikariza gukorera hamwe no guhuza imbaraga zacu tukabishyiramo imbaraga ndetse hari n'imishinga minini birumvikana dufite hano imbere n'ubundi dukeneye yuko yaba ari bya byiciro byihariye yaba ari PSF JAF abaturage muri rusange urubyiruko rwacu abagore twifuza ko izo mbaraga zikomeza gushyirwa hamwe ku
kugira ngo tujye mu mishinga nanone y'indashyikirwa ituma twinjira neza mu cyerekezo 2025 turi kugenda tuganamo tukavuga tuti rero izo mbaraga zabo gukorera hamwe ndetse no gukunda umurimo nibyo bigomba kuturanga. Reka tujye ku kijyanye no kugana ibigo by'imari. Muri aka karere ka Rubavu umuturage agize hehe agana ibigo by'imari? Se haba hakigaragara ubu ntihakigaragara abaturage babika amafaranga mu ngo zabo, ugasanga umuturage yatsindika na miliyoni zingahe mu rugo kandi uva ko nta mutekano wenda rushobora kugira? Ya murakoze. Ntabwo mu by'ukuri twavuga ko tumaze gutera intambwe ikomeye. Dufite ibikorwa remezo bidufasha, dufite amabanki by'umwihariko, tukagira ibigo by'imari iciriritse, ni ukuvuga za sako na za microfinance ziri hirya no hino, biri gufasha abaturage kwinjira muri iki gikorwa. Ngira ngo mu izina ryabo mu by'ukuri no gushima yuko uretse n'izi serivisi z'amabanki n'ibigo bito biciriritse, haje n'ubundi buryo bufasha aba baturage bacu kwizigamira gahunda ya Ejo Heza, naho tukaba tugeze kurengera ngo muri uyu mwaka honyine bari bamaze kuzigama miliyoni zirenze 270,780 mu bwizigame bw'igihe kirekire. Nubwo ngo izo ni serivisi binjiyemo gukoresha ubwa buryo bwo kwishyurana, yaba ari mobile money cyangwa Airtel, ubu nabo bageze kure, ndetse n'amabanki yagiye agaba amashami hirya no hino mu karere. Ibi byose bivana mu bwigunge abaturage, ariko bikanabafasha no mu kwihutisha ishoramari, yaba ari ukuzigama bari imbere ariko no kugana ibigo by'imari mu gushaka inguzanyo baharanira ishoramari ryunguka. Mu by'ukuri bageze kure, cyane cyane bya bikorwa by'ubucuruzi n'ubukerarugendo dufite hano. Ufite ibyo byose rero nk'umuturage ufite ubuzima bwiza, ufite ibyo bikorwa remezo, ufite kuba wakora cyane kugira ngo ubeho ubuzima bwiza cyangwa se ubuzima bwawe niguhuza imbere, kuri ubu ngubu hari kuba turi kwishyura ubwisungane mu kwivuza kugeza kuri ubu mu karere ka Rubavu ho muhagaze gute? Ya murakoze. Mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza nka kimwe nk'inkingi ikomeye nanone yo gukomeza kubaka ubuzima buzira umuze, umuturage ufite ubushobozi n'ubuzima bwiza. Muri mituweli de sante ntabwo turagera heza mu by'ukuri, turacyari kuri 45%, kandi murabizi yuko ubu turi mu kwezi kwa 7, bivuze ko dufite ubwoba ko warwara kwivuza byamugora. Ni nayo mpamvu ari umwanya mu by'ukuri tuba tubonye wo gushishikariza buri muturage kwishyura ku gihe ubwisungane mu kwivuza, kugira ngo tube twizeye ko ntawa bora ubuzima bwe cyangwa se warembera mu rugo kubera yuko ativuje. Turabizi n'imigihe cy'isarura n'igihe hirya no hino, icyo turi kubashishikariza binyuze mu n'ubundi mu matsinda basanzwe bakoreramo ni ukugira ngo bazamure vuba vuba bishyure hakiri kare turengere ubuzima. Tunganaga ku musozo w'ikiganiro cyacu twari turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu. Reka dusoze tubasaba kugira ubutumwa muha abaturage b'umwihariko abatuye mu karere ka Rubavu bakurikiye ikiganiro Ishusho y'Akarere muri aka kanya. Ya murakoze. Ndagira ngo nongere nashimire televiziyo BTN kuri uyu mwanya yaduhaye, ariko nanone dushimire abaturage b'akarere ka Rubavu ku iterambere rikomeye bamaze kugeraho, yaba ari mu bukungu, mu mibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza. Ariko tunababwira yuko ubu ngubu tuvugana tumaze gusoza mu kwezi gushize twashoje imihigo, turi inganji rero, turi inganji, nta kintu na kimwe kigomba
kutunamira ntitugomba gutsindwa na rimwe icyo bivuze naho turi mu bipimo bitari byagera ku rwego rushimishije icyo dusaba buri muturage w'akarere ka Rubavu no gushyiramo imbaraga kugira ngo duhore ku isonga kugira ngo tubinganje koko kugira ngo dutsinde bikavuga ngo rero yaba ari kuri mitweri yaba ari kwiteganyiriza muri ejo heza yaba ari gukora cyane duhuza ubutaka yaba ari ugucuruza mu buryo bukomeye tubikore ariko ibyo twakora byose muri iki gihe ubuzima buri imbere twirinde covid twubahirize twumva amabwiriza yose yatanzwe buri wese abe umubituzi wa mugenzi we nicyo cyonyine gishobora kudufasha ubuyobozi kubahirisha amabwiriza byere gukomeza kuba iby'abayobozi ahubwo ni bibi byacu twese abaturage bagize akarere kugira ngo duharanire yuko nta kitaduca tikitagira tutagiha icyuho kuko kugiha icyuho ni guma mu rugo ivuze ubukungu bushobora kugwa hasi bivuze imibereho myiza igwa hasi nta mpamvu rero twese dushyire hamwe dusigasire ibyo twagezeho ariko dukumire iki cyorezo kugira ngo dukomeze ibikorwa byacu mu buzima bwiza ntagiye isigaye inyuma reka ngushimire cyane meya w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert tubanye mu gihe kingana n'isaha mu kiganiro ishusho y'akarere ndagushimiye cyane murakoze cyane kandi murakoze no kutwakira mu karere kanyu ni karimu muzagaruke murakoze cyane reka mbashimire mwese twabanye mu iki kiganiro ishusho y'akarere tuzasubiye ku munsi w'ejo tuzaganira n'ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero ndetse tuzaganira n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu ku cyumweru tuzaganira n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Karongi ndetse na Rutsiro ndabashe mwese uwo twabanye iki kiganiro tuzaganira kandi n'umuyobozi w'intara y'iburengerazuba inari Liliane Iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza mumugerwa na gahunda bike yabateguriye Intara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda igizwe n'uturere turindwi aritwo Rubavu, Nyabihu, Ngororero, Rutsiro, Karongi, Nyamasheke na Rusizi ifite ubuso bwa kilometero kare 5,583 n'intara ifite tumwe mu turere duhana imbibi n'ibihugu bibiri by'ibituranyi by'u Rwanda ari byo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi